General Fred Ibingira n'umugabo wavutse mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itandatu na kane havuga ku babyeyi b'abanyarwanda bari barahungiye mu gihugu cya Uganda nk'uko nawe yabigarutseho kenshi ngo umunyarwanda wavutse ku babyeyi b'abanyarwanda ari impunzi bahungiye mu gihugu cya Uganda navutse muri 1964 mvukira mu gihugu cya Uganda ubu n'umugabo w'imyaka mirongo itanu n'umunani y'amavuko General Ibingira yavukiye ndetse akurira mu gihugu cya Uganda ndetse ahiga amashuri ye ayisumbuye yayize mu ishuri rya Gisozi Senior Secondary School. Uyu zimwe mu nyandiko zimugarukaho zivuga ko ari umwe mu Banyarwanda bafashije Yoweri Kaguta Museveni kurwana intambara yo kubohora Uganda izwi ku izina rya Uganda Bush War. Nawe arabyivugira. Mbatwereka nubwo turi muri NRA ariko dufite mission ikomeye kurutaho ngaho. Katwereka ko iri ari liberation.